meza Rayon Sports abakinnyi benshi b'abanyamahanga igomba kumanura abenshi n'abakinnyi bo muri kano karere akarere ka Afrika iburasirazuba na karere k'ibiyaga bigari muri rusange higanjemo umugande higanjemo umukongomani uyu mukinnyi ngiye kugarukaho n'umwe mu bakinnyi bariho bagane na Rayon Sports ndetse ibiganiro ngo bigeze kure uyu mukinnyi mu bihembo byatangiwe aho bita Sheraton Hotel batanga ibihembo kwa kimwe twaye neza mu mwaka w'imikino nyine warangiye uyu mukinnyi yahawe igihembo ikitwa players player of the season umukinnyi watowe n'abandi bakinnyi muri champion watowe n'abatoza ni Milton uyu mukinnyi yabaye umukinnyi wa kabiri mu batsinze ibitego byinshi muri championa ya Uganda yitwa urumva uyu mukinnyi yitwa Charles Bale player of the season akina muri Sports Club Villa Charles Bale uyu ni rutayizamu ugiye kuza gukemura ibibazo uyu mugabo rwose amakuru mfite nuko ari mu biganiro na Rayon Sports urumva ibitego 15 muri toute competition confondi urumva akaba rero yari afite offre zigera muri eshatu harimo Kagera Sugar Tanzania harimo Rayon Sports nyine n'ikipe ya Gor Mahia akaba rero muri ekipe ya Villa amasezerano yararangiye ubu ni free agent ubwo rero rwose Rayon Sports isaha n'isaha igomba kumanura mu nzovu iramutangaza mu nzovu nka rutayizamu Youssef Rab ubwo nawe akavuga ko uno mwaka umwe uko Rayon Sports hanyuma abantu barabaza ibya Ogiela yes what about Ogiela Angiye kwisaba telefone ikonfirima ibintu rugango ravuze. Rayon Sports irazana umwataka Sun. Charles Bale. Uko ntari gutinda kuri telefone byabaye ngombwa ko umbwira nti cunguza uburyo umwe cunguza uburyo umwe muri radio. Rayon Sports. Igomba gukora signing zindi kugeza kwa gatanu ikabira shoje. Kuko muri weekend nibwo umutoza wa Rayon Sports azagera mu Rwanda. Agatangira imyitozo neza ubwo ni kuwa mbere Rwandave ni batangajwe bazaba barageze mu Rwanda na Yusuf Musko azagera muri weekend bivuga yuko ariko nyine muzatangira kwabona kuwa mbere kuwa gatanu kuwa gatatu ku cyumweru bazakora medical abakinnyi bameze ibintu nk'ibyo bimwe byo gupima umuntu umukinnyi uburebure ibiro afite kugira ngo aba physical trainer bamenye ngo kanaka ari afite ibiro biri hejuru yuko yakabaye agomba kuba meze kwira ngo abefite abari basigaye bahisha uzikotra gihe hagire kotrari arino ndatin ya mena rufani yaje buretse nkwereke tikende yaje mwijoro imusitiro kwa kabiri yaje n'indege ya Egypt Air urumva mu ijoro abanye bakunda kuhita Egypt Air urumva niyo yamuzanye rwose yahoze nyikurura hano Egypt Air Boeing 737 akarongo 800 niyo yamuzanye ariko ngo mu ibanga rikomeye cyane ntabwo bigeze abimenya nta kintu cyari hano yageze Nyarugenge ariko baje babafata ama video kugira ngo babone uburyo nyine donc bazabana rero hari ikibazo abantu batari kumenya kuri Rayon kuri ubu ngubu uri mukigana twakoze ejo twaravuze ngo Rayon yamaze gusinyisha abakinnyi umunani yaje kuzajya muri catch by number ibyo twabivuze ejo mu kiganiro ko harimo abakinnyi umunani abamaze kwerekanwa abantu barabazi abantu basitamare basise umogo bugingo yongereyeho ubwo sefu nawe ari mu nzira sefu ari mu nzira bivuga ngo baza basigaye abakinnyi batatu nyuma ya sefu ni kibayinamba imibare irahari abakinnyi barahari ni umunsi bazajya bavuga ngo uyu nguyu yerekana uyu yerekana umudefanseri umwataka n'umuwinga batatu bagomba kwerekana uwo muwinga se azaba ari Ogiela Bwana Rigana ntabwo mbizi kuko nakubwiye ngo transfer zo muri zigizwe n'abantu bane cyangwa se ni umukongomani zigizwe n'abantu bane ndamumenye uyu munsi nimugoroba ugangura afite ubutasi bwisumbuye ku bwanjye ati
ariko nabantu bari le vrai kinwa nuko ngoma okay mugiye tujye kwerekeza muri nyamukandagira abantu ho muri reyo mwitegure ko igiye kuzagitangaza kuzagitangaza baratangaza undi muntu eh ntibarabi uvuga ariko uyu munsi telefone nakire n'indoro nagari nakire no nakire n'indoro hano ku musigiti hano wakaki naye mu gasporo hari ya kabisa eh nizo baragumbona nubwo ufite na telefone ugendereye bareba eh arivuye kwiruka kabisa nace kuno muhandu munsi bitaro bya police ndakomeza ndakomeza ndamanuka ndagira hari ya kukinamba mitazamuka ku gisozi gira yerekanonya nagaruka gakirake eh twa nakoze da nakoze cyane eh arimo no telefone afashe ndi kugaruka mu rugo yamamagaye imbira ngo nabakinye dusigaje kumurika batatu niba mbwiye ati sefu nkubi bare nk'ibintu bikiganira ni ikibazo cy'icyane sefu muramwere sefu na bugingo wa kimwe n'ibisanzwe byararanye ariko kugeza kuri ubu nibajije ikibazo kimwe abantu batari kumva batatu umuwinga rutahizamu n'umudefansi mu giherereye imeze gutyo niyo tutashyiramo abandi murimo muratekereza mediane nge niyo natinzeho cyane ya sefu oseriwe na sefu rab uri kwitekereza mwafashe akanya byibura n'amasegonda 20 mutekereza sefa kasa osariwe wa matransversari ukinambaye pocket ari kuri ibara birebire mu mpande ojare gutanga passe ngufi yose amaso imbere y'izamu iyi murera nita gukanga nta bwenge rwo bugira ni nyarugenge iri cumuntu iyo mediane muri kwishyira mu bwenge mu kanyu sefa azakina 10 azakina free roll ibyo no nazaba yemerewe nuvuga ngo nareke ko ntagigaruka gukasa sefa kasa Na uwitwa safe abagomba kuba atanga sécurité kuri défense hanyuma uwitwa osaruwe aza kujya mu byitangura kano koro kumutse Muri kumva ko bugingo akimo na Semogo mwaskara abantu ba mbere baze gutera amakrosi hano mu Rwanda. Ndamuteguje rugango. Urimo ranywa ikawa nyinshi muri iki gihe. Ugende batabaganga ibintu bijyanye no kuzamura ijwi by'umwihari kuvuga igitego cy'umutwe. Niyo sport ifite ibitego by'umutwe byinshi muri iki. Kuko Semogo ari Omar muri foteyi. Bugingo akimo muyindi. Fotei mvuga ni hariya hagana muri kona teme za kinyamupira z'abataramu cyita muri fotei hariya hagana ni iruhande rwa kone ni mu ntebe nyine imeze neza hariya muri fotei ni muri sofa hariya umwataka wa Rayon agomba kuba ari umwataka wa metero imwe byibura na 85 ubiriyo uhagije ukora detente yitegura ikintu kimwe baruza umutwe Charles imwe na 82 basi za RTF nazo ko ziba zimeze nabi zishaka ati mu defenseri no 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 ere kuri ona na kuri polisi arasaba ko adafite uburyo fote birambuye agomba kugera afite ibona tatero 77 ibyo biro impamvu mbipimye kuko bivuze uburebure n'ibiro ndimo ndareba umuntu uzagira ikintu cyitwa resistance y'umuyaga mu kirere ara Cristiano Ronaldo no yazamuka mu kirere kuko bariza nyine akayitegereza mu kirere agasano Nuvango,
ubunyobwa buri misamati buri cyanyanja buri Lake Victoria umva ni ikiyaga kigira isamati ziryo hata original z'umwimerere ikinyegwa umunyigi n'ibijanjaro ubona atera cross tajya ku mutwe n'emwogo azamera cross ijya mu murongo neza wa surface ubwo asanga umuntu bita Yusef Ra ategereje akurura rimwe umva nyine ndo twavuga by'imikinire riga navuze ko hari crosses nubwo ngo yo sport ije kuzajya kandi tugiye kureba umupira kuzajya ishaka igitego kuvite ubu navuka ni bwa bwa na champion aba bazamu ba Pavel inzira nabo bitegura uruhande rw'ibumoso iyo miko uruhande rw'ibumoso uruhande rw'ibumoso ruzajya rukoreshwa kumurefti back no kumuwinga uruhande rw'iburyo ruzajya rukorerwaho amacrosses nyamukandagira hanyuma inyumugo ya box wito osaruwe agiye kuzajya kinera ariko nimubwire kuri aba barutahiza babiri ba APR football club ko abandi barasinye aba babiri nibo tutari bwavugeho neza cyane Victor Mbaoma Joseph Vianney Apam ndagira ngo manze mubwire ku Victor Apam asongwe nyamukandagira twayinjiye kandi APR ngo turimo mubakinnyi bose baguzwe niwe mukinnyi ukanganye babe muri Rayon no muri APR kamute profile ya Apam asomo kananumwe Apam ushobora kuba yavuye mu ikipe moya ya APR d'info nibyo ni ahantu wavuga urabona nka Kamonyi cyangwa nka Nyamata ni mu nkengero z'umugi ntago ari mu mugi neza sasa uyu mutipe ntago abaye top scorer yabaye wa gatatu ariko abaye wa gatatu yakinye returu kuko atsinze ibitego 12 atanga imipira 6 ivamo ibitego abo wa kabiri afite imyaka mike gihe nicyo nabonye giteye ubwoba aho ngaho ariko nabona abantu barakwishoninga kuri Apam nubwo imyaka atari ibintu bya hatari amaze imyaka igera kuri 7 akina Premier Division nase afite imyaka 22 amaze 7 akina cyiciro cya mbere yagitangiye afite 15 I'm not going to be able to do it. Otrishe bwa mundo kwitranya na Norvege senzi mpamvu. Aba musaba akora teste aje arabwira ati nge numvikanye namwe ku mukinnyi azaza aje gusinya teste nabwo. Artashe mpamvu ashatse kumukoresha teste. Tubanze dutumike tugaruke. Dutumike.